Adashobora kurenzaho na dogere imwe wenda ku kantu runaka, wenda ugasanga ni ibintu nyine uhora ufite ubwoba, ariko birashoboka ko ushobora kurenzaho dogere, ibyo urengejeho ukaba ufite ahandi hantu uri bubigarurize, wenda ndibuze kubibereka, kuko ni ibintu biba bishoboka rwose, kandi ntabwo biba bivuze ko isabune yawe uri gukora ipfuye wenda ngo ni uko wibeshyeho za dogere warengejeho cyangwa se zabuzeho runaka. Turashaka ahandi hantu tuzigaruriza maze ibintu bikajya byajya mu buryo. Tugenda tuvanga wa munyu nawo ngaro, twongeramo amazi gake gake. Hano dushyizemo acide sulfonique. Sulfonique mbibutsa ko nyine ari acide, tuyishyiramo ariko twamara kuyishyiramo kubera ko nyine biriya bintu bihita bitangira gufatana cyane, tugashyiraho n'amazi kugira ngo.